Ndabasuhuje mwese tugiye kujya tubana muri uwo mwanya wo kwiga igiswahili. Nitwa Uwiringiyimana Emmanuel, ndajya mbigisha igiswahili cyane cyane mwebwe mugikunda, ariko n'abatangizi bakiga wenda nko mu mashuri turajya tubana kandi bizabafasha cyane. Dore rero muri make bimwe turatangira kwiga muri iyi minsi, nubwo ndabasha kubagaragariza bikeya ariko ibyinshi tuzagenda tubibonana. Mu by'ukuri rero igiswahili ubundi ni ururimi dukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi, ariko hari uburyo isomo ryacu ripanze n'uburyo nabashije kugaragaza aha ngaha ari bikeya. Mbere na mbere icyo twita mupangilio wa masomo. Mupangilio wa masomo ni ukuvuga uko amasomo yacu azagenda akurikirana, ari aha ndetse n'andi yose tuzabona kuko ni nk'inshamake. Mbere na mbere tuzahera ku isomo rya kujitambulisha. Kujitambulisha ni ukuvuga kwivuga. Kwivuga atari ukwivuga by'ibyivugo, ahubwo kwivuga uvuga umwirondoro wawe, aho utuye, amazina yawe n'ibindi bitandukanye bigiye byerekeye ku buzima bwawe. Kabiri tuzareba ku bigendanye na salamu, icyo twita salamu. Mu giswahili ni indamukanyo. Tugasuhukanye mu buryo butandukanye, tukaramukanya mu buryo butandukanye, tubazanya amakuru ndetse mu buryo bwa Kinyarwanda nk'uko dusanzwe tubikora. Gatatu tuzareba icyo twita maamukizi ya nyumbani na darasani. Iyo tuvuze maamukizi ni ukuvuga ni uburyo bwo gusuhukanya no kuganira. Ubwo tuzareba ku kiganiro cyo dushobora kuba twagira, umuntu akaba yaganira n'undi uwo mu rugo abantu babiri bakaba baganira ku bigendanye no mu rugo, cyangwa se na darasani. Darasa ubundi ni igiswahili, iyo tuvuze darasani ni mu ishuri. Bivuze ngo tuzabona ikiganiro kiri hagati y'abantu babiri bari kuganira, ari abari mu rugo cyangwa se n'abari ku ishuri. Icya kane tuzabona icyo twita uhusiano wa familia, cyangwa se hano nanditse abagize umuryango. Iyo tuvuze uhusiano ni nk'abantu, ihuriro cyangwa se uhusiano wa familia ni ukuvuga tuzareba aho abantu benshi bagize umuryango. Nk'urugero iyo tuvuze umuryango muto cyangwa se umuryango mugari. Umuryango muto ugizwe na papa na mama n'abana, ariko aho ngaho tuzareberamo n'abandi batandukanye nk'abamasenge, ba marume n'abandi batandukanye bo mu banyamuryango. Iryo naryo ni isomo tuziga. Tuzakurikizaho msamiati wa vitenzi na wakati uliopo. Msamiati, iyo tuvuze msamiati ni inyunguramagambo wa vitenzi. Vitenzi ni inshinga mu Kinyarwanda. Wa wakati uliopo, iyo tuvuze wakati uliopo ni igihe, ni indagihe, ni igihe turimo ubu ngubu, mbese ni indagihe mu Kinyarwanda. Gatandatu tuziga utungaji wa sentensi katika wakati uliopo. Utungaji wa sentensi ni ukuvuga gukora interuro mu gihe cy'ubu cyangwa se mu ndagihe. Abana ndetse kwandika interuro mu ndagihe murabisoma. Karindwi kuhesabu. Kuhesabu ni ukubara, kubara imibare. Tubara kuva kuri rimwe kuzamura tuzageza ku mibare miremire, miliyoni se, miliyari, gutyo. Tuzanamenya kandi mifugo. Mifugo ni iki? Mifugo ni amatungo. Amatungo ni ukuva amatungo yo mu rugo, inka, intama, ihene, inkoko, utuntu, amatungo yose ashoboka tubona mu rugo. Ikindi wanyamapori, iyo tuvuze wanyama ni inyamaswa, ariko iyo tuvuze wanyamapori, wanyamapori ni inyamaswa zo mu gasozi cyangwa se zo tubona mu mashyamba, harimo nk'intare, ingwe, amaparike, ziriya nyamaswa ziba ziganje muri parike cyane cyane. Vifaa vya jikoni na nyumbani. Vifaa ubusanzwe ni ibikoresho byo mu gikoni
no mu rugo, vifaa vya jikoni na nyumbani. Ubundi tuzareba wakati uliopita. Wakati uliopita ni igihe cyahise cyangwa se impitagihe. Impitagihe igihe cyahise. Ngeri ya awa, kuvuga mu Kiswahili tugiramo uko mu Kinyarwanda tubona inteko z'amazina. Inteko z'amazina tugiramo inteko naho zo zitandukanye. Ubwo nubambwiye tuvuze ngeri ya awa, ngeri ya awa na ngeri ya kivi ni zimwe muri izo zose tuba twabashije tuba dufite mu Giswahili. Hari n'izindi nyinshi tuzagenda tubona uko ibihe bizagenda bigenda twigira imbere tugenda tumenya gukoresha Igiswahili. Wakati ujao ni igihe kizaza cyangwa se inzagihe. Inzagihe igihe kizaza, ibikorwa bizaza tukabasha kuba twabigaragaza dukoresheje inshinga zitandukanye. Dira ya dunia. Dira ya dunia ni ukuvuga iyo tuvuze dira, dira ni agakoresho kadufasha kwerekana amerekezo. Dira ya dunia ni agakoresho kadufasha kumenya amerekezo y'isi. Murakazi bamwe na bamwe tuzanabona ayo merekezo uko bameze. Siku za wiki, iminsi igize icyumweru, kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, nk'uko tubizi ubwo tuzabibona mu Giswahili. Siku rejesta za kanisani. Rejesta ni ukuvuga rejesta. Rejesta ni imvugo zikoreshwa bitewe n'ahantu aho ariho. Se mu kiriziya dukoresha izihe mvugo? Hakoreshwamo amagambo atandukanye, Biblia n'ibindi bitandukanye. Mimeya tuvuze mimeya ni ibimera bitandukanye. Urugero mboga, izo ni imboga zisanzwe, matunda, imbuto muri rusange, miti. Miti ni wa ibiti by'amoko atandukanye. Vifaa vya mkulima, ibikoresho cyangwa ibyo ibikoresho umuhinzi yifashisha, na byanditse ibikoresho by'umuhinzi nk'amasuka, ibitiyo, ingorofani n'ibindi bitandukanye byo tubona umuhinzi ashobora kwifashisha. Bayo nk'uko ubwo rero ubutaha tuzatangira n'isomo rishya dukomerezaho twiga Igiswahili. Nabasaba ko mukomeza mugashyiramo imbaraga kandi tugafatanya, ubundi bizagenda neza. Ndabizi abafite inyota b'Igiswahili barahari, ni muri benshi, kandi murasabwa kugira ngo mujye munabisangiza isomo bagenzi banyu kugira ngo tujye dufatanya twige neza, ubundi namwe muzabashe kujya mugikoresha Igiswahili ahantu henshi hatandukanye. Ndangije rero mbasha nababwira nti mukore subscribe, mutugaragareze yuko mudukurikiye, mukore share, mutanga mwerekeza muha bagenzi banyu nabo bari muzi bakunda Igiswahili, na comment mutugire inama uko dushukutuwe ibyo tugomba gushyira mu isomo ryacu, ibyo tugomba gukora kugira ngo isomo ribaryohere. Ndetse ubwo ngubwo murajya mubonana, murabona na contact yanjye. Contact yanjye ni 0783 83 11 81 7. Ku buryo hari n'ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo ashobora no kumpamagara kugira ngo bikomeze kurushaho kugenda neza. Kwa heshi.